Muri iyi minsi California na Los Angeles biri guhura n'inkongi y'umuriro idasanzwe nyuma yo kuvuga amagambo atari meza ku Mana bayisebya, ndetse bakagerekaho no kuyiha zero, bakavuga ko abandi ari bo bakoze, harimo abaproducer, abamanager ndetse n'ababyeyi. California iri gushya ku rwego ruri hejuru ndetse na Los Angeles. Bamwe bari kuvuga ko ari ibihano Uwiteka yabageneye kubizera. Ibyo koko bivuze ntabwo waba ugiye inyuma y'ukuri bitewe n'ibyo bavuze cyangwa se batangaje. Ntabwo waba ugiye kure kuko bahaye Imana zero, umuremyi w'isi n'ijuru, babyivugira mu magambo yabo ko Imana yabonye zero, mu gihe abaproducer ndetse n'ababyeyi babo ndetse n'abamanager babo bamaze guhabwa amanota ari hejuru. Abenshi bavuga ko ari uburakari bw'Uwiteka yabarushyeho umuriro. Reka tuze turebe ibitangaza bimaze kuba muri California na Los Angeles bitandukanye n'uko abantu babyumva. Bamwe bari kuvuga ngo inkongi yatewe n'iki, abandi n'iki, ariko kubizera barahamya ko iyi nkongi yatewe n'umuriro w'Uwiteka yaje kwiyerekana kugira ngo icyubahiro cye kigaragare. Reka tuze tubirambure mu mwanya. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Gubwa Neza TV aho muri hose, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, abari mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari hanze y'imbibi z'umujyi ndetse n'abari hanze y'imbibi z'igihugu cy'u Rwanda, abari muri Afurika, Aziya na Oceania ndetse na Amerika hari kubera ibyago bigiye bitandukanye. Turabasuhuje mwese. Abari muri Amerika bakaba bari muri leta za California na Los Angeles, turabihanganishije, imbabazi z'Imana zikomeze kubazaho. Reka rero twongere tubahe ikaze mu kiganiro cyacu nk'uko bisanzwe iteka, muri kumwe na Dieudonné. Reka tuze tuganire ku bijyanye n'umuriro uri kubera muri Los Angeles ndetse na California. Ni ibintu byateye impagarara ku bantu benshi, abantu bahagaze barebye, ibihugu byahagurutse, bimwe biri kuvuga ngo wa, ibindi ati Imana nitabare California. Ndetse abenshi bari gushidikanya kubiri kuba. Ese wowe iyo ubirebye neza ubona uyu muriro uri guterwa n'iki? Hari amagambo amwe n'amwe yagiye avugwa agiye atandukanye, ariko hari ibyagarutsweho bitewe n'amagambo yavugiye muri Bollywood igihe bari bari gutanga za award zigiye zitandukanye ku basitari bagiye batandukanye. Byagaragaye ko uwareye umusi cyangwa se umusangiza w'amagambo hari ibyo yatangaje ku mugaragaro, ndetse aranabivuga aranabishimangira ubwo bahagararaga ku karubanda bakavuga amanota yagiye atangwa, Imana bakayiha zero. Abagiye bahabwa za award bagiye bahagarara imbere bakavuga bamwe ko bashimiye ababyeyi babo, abandi bakavuga ko bashimiye ababafashije ndetse abaproducer, abaterankunga, abamanager babo, ariko nta wigeze asohora ijambo rivuga ku Mana ko bashima Imana. Murabizi neza, haba abizera haba n'abatizera, ariko abenshi bemera ko Imana ibaho, bemera ko Imana ikora. Nubwo yaba atizera iyo Mana ngo ayikorere, ari umupagani cyangwa se ari umunyabyaha, aravuga ati nkora ibyaha byinshi ngira ntariko Imana ibaho. Rero Los Angeles na California ni abantu bari bameze gute? Hari ahantu hari hatuye abantu bameze gute? Ni abantu b'abahakanamana, ni abantu b'abahakanamana kugeza n'ubwo noneho Imana yafushye ubwo bahagararaga ku karubanda bagaha Imana zero, barangiza bakihagarara mu magambo yabo bakavuga ngo Imana umuremyi w'ijuru n'isi. Barabizi ko ari Imana ari umuremyi w'ijuru n'isi, ntago babiyobewe, babivuze muri ayo magambo. Barangije baravuga ngo abantu bavuye aha nta n'umwe wigeze uyishimira. Tubizi ko mu kamero kacu ka muntu, iyo wakoze ikintu cyangwa wageze ku kintu uvuga ati Imana ishimwe yaramfashije, Imana yarahabaye, ukagerekaho n'abandi bagiye bagufasha. Abantu benshi niko babigenza, bagenda bavuga ngo Imana ishimwe ko yamfashije, ariko bo nta muntu n'umwe wigeze uhagarara ngo ashime Imana ayivugeho. Niho uriya musangiza w'amagambo cyangwa MC yavuze ngo Mu bantu baciye hano ntawigeze avuga Imana, ntawigeze ashima Imana. Bajya kuri taburo batanga amanota ku karubanda, barangije baravuga ngo ababyeyi babonye amanota ya n'aya, abaproducer babonye amanota ya n'aba, abaterankunga babonye amanota ya n'aya, abamanager babonye amanota ya n'aya, atari ko Imana muremyi w'isi n'ijuru yabonye 0. Barihandagaza bavuga ko Imana yabonye 0. Nshuti yanjye, ni ikintu gikomeye utabasha kwiyumvisha, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntabwo izigera ihana icyubahiro cyayo. Hari naho ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyo murabikora nkabihorera, nkabashyikirisha kubihorera, ngo ariko umunsi umwe nzabishyira ku mugaragaro kubw'icyubahiro cyane. Rero n'icyo Imana yakoze hariya hantu kubizera nicyo bari kuvuga, baravuga ko hariya hantu Imana yabikoze kuriya kugira ngo yiyerekane, kuko yari irambiwe agasuzuguro no guhora bavuga ko Imana itahari cyangwa Imana idakora. Rero ubwo batangazaga ibyo bintu bamaze kuva muri ibyo birori, hatarashira amasaha 24, ku munsi ukurikiyeho nibwo umuriro watangiye za California na Los Angeles. Umuriro urakwira hirya utangira hirya no hino, babura icyateye iyo nkongi y'umuriro. Ibaze, tekereza ku buhangange bwa Amerika ifite, utekereze Amerika ubushobozi ifite, ari igihugu gikomeye, ifite amapawuda azimya umuriro, ariko kuba yananiwe kuzimya umuriro. Umuyaga noneho uhari uteye ubwoba ngo urakwiza umuriro hirya no hino. Bigaragara ko ari ubushake bw'Imana, bigaragara ko ari ugukora kw'Imana. Sinzi utemera Imana none ko yazigera yemera Imana kwikora. Nyuma yo gutangaza ibyo, kuki hatahiye izindi leta? Kuki bitatangiriye ahandi hantu bigatangira muri California, bigatangirira aho byabereye ibyo bintu? Noneho ikindi gitangaza cyaje kubaho nuko hari inzu y'umukristo usenga Imana, hagati y'inzu ibihumbi n'ibihumbi byahiye isigara hagati. Nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo nzarinda ihema ryawe nta cyago kizigera kiryegera, iby'abandi byose bizangirika, ariko kuko wubashye Imana nzarinda ihema ryawe. Ihema kera bavugaga, abantu kera babaga mu mahema, ariko amahema y'iki gihe ni inzu. Imodoka ye yasigara ari nzima, inzu isigara ari nzima, abandi bose bararira. Nibwo yatangaga ubuhamya ngo nimundebere, abaturanyi banjye bari he? Abo twagendanaga bari he? Inzu zabo zose zahiye n'ibyabo byose byahiye, atari ku byanjye byasigaye. Ati ndashima Imana. Ashima Imana ko yamurindiye ibintu bye mu gihe amagana y'ibindi byari biri gutikira. Ikindi gitangaje giteye ubwoba, ahantu hose hari Bibiliya ntiyigeze ishya n'urupapuro na rumwe, yewe n'igihu cyayo ntikigeze gishya ngo gikongoke. Babitwereka ukareba ukuntu barambura, ukabona Bibiliya ukuntu ikiri umweru nta n'umwotsi wayigiyeho, ukabona ko ari igitangaza cy'Imana, ukabona ko biri gukorwa ari Imana iri kubyikorera. Bene data, twubaha Imana, dukunde Imana, dukorere Imana, kuko biriya bintu biteye ubwoba kugaragara k'Uwiteka. Noneho ikindi gitangaza kirenzeho ni uko haje kugaragara n'urundi rusengero rutigeze rushya, urusengero rw'Imana rwasigaye ruhagaze. Ukibaza ngo California na Los Angeles urusengero rumwe rwabagamo? Icyo ni icyerekana ko Imana yarinze ibyayo, ariko ibindi birashya byose. Aha ushobora kuvuga ngo ntabwo ari byo ibiri kuba, ni ibyasanzwe. Ariko reka turebe ukuntu Imana yagiye yigaragaza ku bantu benshi bagiye bashaka kuyituka no gutuka izina rye no kuyisebya. Reka dutangirire ku bwato bwa Titanic. Titanic abantu mwese murayizi, bamwe muyibona ku makarita, abandi muyibona Ahantu henshi hagiye hatandukanye Titanic turayibona. Titanic ni ubwato bwubatswe na n'ubu nta bundi bwato burubakwa bumeze nka Titanic. Bwari ubwato bw'igitangaza, bwari ubwato bukomeye, bwari ubwato bufite moteri zikomeye. Na n'ubu nta n'ubundi bwato buragira moteri nk'izo ngizo. N'uburyo bwari bwubatse nta bundi bwato burubakwa nkabwo. Ariko reba amato ari mu nyanja menshi agenda, ayakorewe rimwe na Titanic n'ubu akiri mu nyanja agenda. Ariko Titanic yari ikomeye ikaba yararohamye ku munsi wa mbere ikinjira mu mazi. Ese niki cyaba cyarateye Titanic kurohama? Ese niki cyatumye Titanic irohama? Ni uko yari ikoze nabi? Icyo cyaba ari ikinyoma. Ni uko itari ikomeye se? Icyo cyaba ari ikinyoma. Ariko ubwo Titanic bayishyiraga mu mazi igiye kugenda bwa mbere, umukapiteni wari ugiye kuyitwara yikomanze mu gatuza aravuga ati dore noneho ubwato butabasha kurohama. Arangije agerekaho amagambo akomeye yo gusebya Imana. Arangije aravuga ngo naho Imana yaza ntiyabasha kurohamisha ubu bwato kubera ukuntu bukomeye. Naho Imana yo mu ijuru yamanuka ntiyarohamisha ubu bwato. Uko niko ubwato bukinjira mu mazi bwakoze urwo rugendo gusa ntibwarurangiza, burarohama kugira ngo Imana yerekane gukomera kwayo. Kuko ibyo bintu yari yabivuze, yabishyize hanze ku karubanda, abantu barabimenya. Atukisha izina ry'Imana, Imana yihesha icyubahiro. Ibyo nanone nibyo twagereranya no muri Amerika. Muribuka kandi kantu kigeze kuba ariko ntabwo kigeze kagaragara cyane, hari abantu benshi batakamenye. Igihe bafataga abatinganyi ngo bagiye kubasezeranya mu nzu y'Imana ngo bemererwe, babashyiraho itorero ryabo ariko babasezeranye mu izina ry'Imana muri Amerika. Muribuka ko nabwo hahise hashya. Bigaragaza yuko rero Imana iriyubahisha kandi icyubahiro cyayo nta wundi gigiha. Rero nyuma y'ibyo ngibyo niho haje kugaragara, nyuma y'ibyo ngibyo byabaye kuri Titanic niho haje kugaragara na kiriya kibazo nanone kiri kuba muri Amerika, bavuga ko Imana iri kwiyubahisha ndetse nta n'uwabishidikanyaho, kuko iyi Amerika ifite abahanga benshi bakomeye, ariko na n'ubu ntabwo barabona icyateje inkongi y'umuriro. Bigaragaza rero ko Imana yihesha icyubahiro. Rero Imana irakomeye, Imana niyo kubahwa. Umuntu utemera Imana sinzi uko yaba ameze, sibyo? Narindi kubabwira kuri kariya kantu ko gusezeranya abatinganye uko byaje kurangira. Byaje kurangira bashinze urwo rusengero, batangiye kubasezeranya, umuriro waramanitse utwika rwa rusengero rwose rurashya, kuko Imana ni Imana ifuha. Ndakeka ko ako kantu mwaje kugakurikirana, bamwe hari abakabonye hari n'abandi batakabonye kuko ntago bigeze batuma bisakara cyane, ariko amashusho yaratambutse. Bigaragaza rero ko Imana irakora, Imana iriho, twubaha Imana. Rero mukomeze kugubwa neza, abakunzi bagubwa neza TV. Nicyo gitangaza Imana iri gukora. Imana iri kurinda amazu y'abantu, ikarinda inzu zayo, ikarinda n'ijambo ryayo. Ni Imana yo kubahwa. Rero mureke twubaha Imana, mukomeze kugubwa neza. Rero mukurikira Gubwa Neza TV ya nakadasohoka. Rero ukande kuri subscribe kugira ngo ibiganiro byiza bijye bikomeza kubageraho. Murakoze, nawe utaha. Ciao ciao.